Bananiwe gutegereza Imana. Niyo mpamvu bamwe basubiye mu bujura, bamwe basubiye mu buraya, bamwe basubiye mu businzi, abandi basubiye mu byo baretse, bamwe basubiye mu kwirarira, mu bwibone, mu ishyari, mu mujinya, mbese abantu basubiye mu byo baretse kubera kunanirwa kurindira Imana, kubera kunanirwa gutegereza Imana, kubera kunanirwa baracogoye, basubiye mu byo bari baretse. Umwuma uraduteye, umwuma uratwishe, umwuma uraturembeje, inzara iratwishe, umwana wanjye apfire mu maso, ndabigenza gute? Ngatera hejuru, ngatabaza Imana, Imana yumva gusenga, Imana yo kwingingwa, Imana yumva yemera amashimwe, Imana itabura kwigenza, Imana igira imbabazi nyinshi, Imana itinda kurakara, ikihutira kubabarira, Imana igira urukundo rwinshi, ngo yumve ijwi ry'uwo muhungu. Igihe Imana igaruka ku buzima bwawe, ijambo ry'Imana ryarangiye muri wowe, ijambo ry'Imana ryashize muri wowe, nta jambo ry'Imana kikuyobora. Dawidi yaranditse, yavuze ngo: "Nabika ijambo ry'Imana mu mutima wanjye kugira ngo nayicumuraho." None ijambo ry'Imana muri we ryarashize, niyo mpamvu utangiye gucumura ku Mana. Ijambo ry'Imana ryakuyoboraga ryaragiye. Mbese urukundo rw'Imana yawe. Abakunzi b'Ubugingo Bwiza TV, reka tubifurize amahoro y'Imana, kugubwa neza. Reka tuve muri iki gitondo ngo Imana ibahe umugisha kubwo gufata umwanya wanyu, mukadukurikira, mugakurikirana ibiganiro bya TV yacu Ubugingo Bwiza. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibakomereze amaboko. Munyemere rero tuganire ijambo ryiza ry'Imana muri iki gitondo Imana iduhaye kugira ngo tuganire. Kandi ntekereza ko Imana iri kumwe natwe. Reka rero tubanze dusenge Imana, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Mana yera, turagushimiye cyane kuri Imana y'amaboko, kandi uri Imana ngari, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ikomeye yumva gusenga. Nyemerera ijambo ryawe uriherekeresha ibimenyetso ndetse n'ibitangaza, kandi Umwuka Wera abane natwe kugira ngo risohoze icyo wagambye gukora muri twebwe. Turagushimiye, nuha umugisha buri muntu wese uri kudukurikirana, kandi umwagura imbago. Ni mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 21, hanyuma dusome n'umurongo wa 14. Igitabo cy'Itangiriro, igice cya 21 n'umurongo wa 14. Bibiliya iravuze ngo: "Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, abiha Hagari, abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uw'umwana, aramusenda, avayo azira mu butayu bw'i Berisheba." Ya mvumba ashyiramo amazi, arangije arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati: "Ne kureba umwana wanjye apfa." Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati: "Ubaye ute, Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu, mufate amaboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye." Imana ihumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana dusomye itubwiye inkuru z'umugabo bita Aburahamu ndetse n'umuryango we. Aburahamu murabizi ko yavutse mu muryango wa Tera, iwabo babazaga ibigirwamana, kuko ijambo ry'Imana ribigaragaza, cyangwa se ijambo ry'Imana rivuga n'amateka ya Bibiliya bigaragaza. Aburahamu ngo igihe kimwe ngaza gutekereza, aribwira mu mutima, aravuga ati: "Se hejuru y'ibi bigirwamana bya data nta yindi mana iriho, ko iyo izuba rivuye tubyanika, imvura yagwa tukabyanura, nta yindi mana iri hejuru y'ibi bintu byose?" Ngo Imana iza kumuhamagara, iramubwira ati: "Aburahamu, Aburahamu." Aritaba ati: "Karame." Imana iramubwira ati: "Va mu gihugu cya so, usiga umuryango wa so n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka." Iramubwira ati: "Nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzamugisha umuntu uzakwifuriza umugisha azabona, n'umuntu uzakuvuma nawe nzamuvuma." Aravuga ngo: "Kandi muri wowe nimo amahanga yose azaherwa umugisha." Bibiliya itubwira yuko Aburahamu igihe kimwe Imana iza kumugenderera iciye mu bagabo batatu, bamubwira yuko azabyara umwana w'umuhungu, amuhereza isezerano. Aburahamu na Sara ngo baza gutegereza isezerano ry'Imana, ariko ngo baza kunanirwa. Igihe kigeze ngo barananirwa pe, barananirwa, baracogora. Ngo Sara arananirwa mu rwego rukomeye, ngo agira igitekerezo muri we, aravuga ngo: "Mbonye neza yuko iby'Imana yavuze atari njyewe yabivuzeho, ahubwo ari ku muja wanjye Hagari." Ngo aragenda ahereza igitekerezo Aburahamu, aramubwira ati: "Rero mugabo wanjye nkunda." Menye neza ko iby'Imana yavuze atari twebwe yabivuzeho, atari njyewe yabivuzeho, ahubwo menye neza ko ari Hagayi yabivuzeho. None ndamuguhaye, genda umufate muryamane pe, ndamugushingiye, genda umufate muryamane. Hagayi nabyara azambyarira ku bibero, nanjye icyo gihe nzitwa umubyeyi, nzakikira ndetse mere nk'abana. Byatewe n'iki? Byatewe n'uko bananiwe gutegereza, bananiwe kurindira, bananiwe gutegereza Imana. Umuririmbyi wa 69 mu ndirimbo z'agakiza yavuze ngo abantu benshi bananiwe gutegereza ngo bakangutse bya bimenyetso ko ijambo ry'Imana rishaka gusohora vuba. Mbonye neza ko ijambo ry'Imana rishaka gusohora vuba, kandi mbonye yuko Yesu aza vuba. Abantu benshi bananiwe gutegereza, abantu benshi bananiwe kurindira Imana, abantu benshi bananiwe gutegereza Imana. Niyo mpamvu bamwe basubiye mu bujura, bamwe basubiye mu buraya, bamwe basubiye mu businzi, abandi basubiye mu byo baretse, bamwe basubiye mu kwirarira, mu bwibone, mu ishyari, mu mujinya, mbese abantu basubiye mu byo baretse kubera kunanirwa kurindira Imana, kubera kunanirwa gutegereza Imana, kubera kunanirwa baracogoye, basubiye mu byo bari baretse. Ariko muri iki gitondo ndajya mubwire yuko Imana ihari ku bwawe, kandi Uwiteka agufiteho umugambi mwiza. Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo garuka kandi ugarukire Imana, tegereza Imana, kuko Imana ntabwo yigeze inanirwa, Imana yigeze ikubeshya. Icyo yagusezeranyije, nimba hari ikintu wavuganye nayo, nimba hari ikintu Imana akubwiye, ugitegereze wihanganye, kuko kuza ko bizaza, ntabwo bizigera bihera. Imana ihabwe icyubahiro. Aburahamu ngo yumvira Sara, ngo aragenda atera Hagayi inda. Hagayi igihe kigeze arabyara, igihe kigeze Sara nawe aza gusama inda ndetse aranabyara. Amaze kubyara, Bibiliya ivuga yuko ngo yitegereje Hagayi n'umuhungu we aho bari, ngo arangije bagiye kubona abona ngo barasetse, ngo yibwira mu mutima yuko ari we basetse. Ngo aragenda abwira umugabo we, aramubwira ati: "Ntabwo nshaka ko umwana wanjye w'isezerano azahabwa umugabane ungana na Ishimayeli. None ndakwinginze, none aka kanya senda umwana na nyina bagende bamvire mu rugo." Aburahamu, bira yatubwiye ngo azinduka kare kare mu gitondo, ngafata imvumba y'uruhu yuzuye amazi, ngarangije ngafata n'umutsima, ngabishyira ku rutugu rwa Hagayi, ngarangije ngaramusenda. Hagayi ngaragenda. Mu by'ukuri ntabwo yari azi ahantu yerekeje, ntabwo yari azi ahantu agiye, ariko Bibiliya itubwira yuko yagiye, kandi Bibiliya itubwira yuko yazerereye mu butayu. Nubwo itatubwiye igihe yahamaze, nubwo itatubwiye amasaha yahamaze, ariko biri uko yabigaragaje, yatubwiye yuko igihe cyaje kugera, imvumba y'amazi yari bitwaje y'uruhu yayuzuye amazi yari bitwaje, ngo amazi aza gushira, umutsima bari bitwaje ngo uza kurangira, umwuma ngo baterwa n'umwuma, umwuma ngo urabica, umwuma ngo urabarembya, ngo inzara ngo irabatera, inzara ngo irabica, ngo babona ngo benda gupfa, babona rwose birarangiye, ngo umutima ngo babona wenda kwicwa n'umwuma, kubera ko nta mazi bari bafite, nta mutsima bari bafite, byose byari byarangiye. Ngo babona ibintu birakomeye, ngo batangira gutekereza no kwiginga Imana kugira ngo ize ibane nabo. Hagayi ngo yibwira mu mutima we aba ngo: "Ntabwo nshaka ko umwana wanjye apfira mu maso." Birayatubwiye ngo aramwitarura, amuhereza intera nk'aho umuntu yarasa umwambi. Arangije ngo yibwira mu mutima we aba ngo: "Ntabwo nshaka ko umwana wanjye apfira mu maso." Arangije ngo atera hejuru, ngararira, atabaza Imana, araba ngo: "Uwiteka we, ndakwinginze, Uwiteka we, dutabare, umwuma uraduteye, umwuma uratwishe, umwuma uraturembeje, inzara iratwishe, umwana wanjye apfire mu maso, ndabigenza gute?" Ngatera hejuru, ngatabaza Imana, Imana yumva gusenga, Imana yo kwingingwa, Imana yumva yemera amashimwe, Imana itawuri kwigenza, Imana igira imbabazi nyinshi, Imana itinda kurakara, ikihutira kubabarira, Imana igira urukundo rwinshi. Ngo yumva ijwi ry'uwo muhungu. Uwiteka nahimbazwe, Imana ihabwa icyubahiro. Muri ibyo yaririmbye neza, yavuze ngo nk'uko se w'abana bagirira ibambe, niko Imana yacu izigirira abayubaha, kuko izi neza ubukene bwacu, intege nke. Haba ubugingo bwacu ko butarama, buhwanye n'ubwatsi bushiraho. Haba ngo kandi butinda, si nka za mbabazi zayo zose ntizizashira iteka ryose. Imana izi ubugingo bwawe ko butarama, izi ubugingo bwawe ko ari bugufi, ubugingo bwawe irabizi neza ko bufite intege nkeya. Niyo mpamvu nkwiginze muri iki gitondo ngo wongere utabaze Imana, wongera. Winginge Uwiteka, ongera uhamagare ijuru, ijuru rigutabare, ijuru ryongere rimanuke, Umwuka Wera yongere agaruke. Reka mbabwire, inshuti yanjye wonese amatwi, nkubwire yuko Uwiteka akeneye ko wongera kumugarukira. Imana ikeneye ko yongera kubana nawe. Imana ihabwe icyubahiro kandi Uwiteka nahimbazwe. Bibiliya yatubwiye ngo Imana yohereza marayika, marayika ngahamagara Hagari mu ijuru, aba ngo: "Hagari, ubaye ute? Witinya, humura, kuko uwo muhungu wawe nawe nzamuhindura ubwoko bukomeye. Humura, ntugire ikibazo. Nabonye amarira, nabonye agahinda, nabonye ikibazo umuhungu wawe afite. Niyo mpamvu nawe nagambiriye neza kuzamuhindura ubwoko bukomeye." Biratubwira ngo Imana imuhumura amaso, ngo arangije ngo abona iriba impande yiwe, ngo aragenda. Bibiliya yatubwiye ngo avoma amazi. Bibiliya yatubwiye ngo avoma amazi yuzuye ya mvumba. Ntiyigeze avoma amazi makeya, ntiyigeze avoma igice, yavomye amazi yuzuye ya mvumba. Ya mvumba yuzuza amazi. Aravuga ngo: "Ahari birashoboka yuko nawe nsiganye urugendo rurerure, kandi ntabwo mbizi, ntabwo nzi igihe nzagera aho ngera, nta nubwo nzi ahantu nerekeje." Aravuga ngo: "Ariko reka mvome amazi menshi azabasha kuntunga." Ngo avoma amazi. Bibiliya yatubwiye ngo ayamize umuhungu we, ngo barahembuka. Bibiliya yatubwiye ngo barahembuka. Imana ishimwe, ngo barahembuka, bagubwa neza. Nshuti yanjye yonetse amatwi, muri iki gihe dusoyemo, birashoboka yuko umaze igihe kirekire mu butayu, birashoboka yuko umaze igihe kirekire mu isezerano ry'Imana, birashoboka yuko utangiye kurambirwa, birashoboka yuko utangiye gucika intege, utangiye gusubira inyuma bitewe n'ibyo wumvishe, bitewe n'ibyo wabonye, n'ibyo wahuye nabyo. Birashoboka yuko utangiye gusubira inyuma, birashoboka yuko utangiye gucika intege, none utangiye gukora ibyaha, utangiye gusubira mu byo waretse, utangiye kwisanisha n'abatizera no kwifatanya nabo, utangiye gucika intege, utangiye kwivovotera Imana, ubona yuko Imana yakubeshye, ubona yuko Imana yatinze ku buzima bwawe. Ariko muri iki gitondo ndagira ngo wigige Imana, usabe Mwuka Wera. None Umwuka Wera yarigendeye, ariko musaba uti: "Garuka." Muri ibyo niko yaririmbye, yavuze ngo mu gihe ukibona utagifite urukundo, menya ko uwo Mwuka yabonye ko uyoborwa n'umubiri wawe, arigendera. Umusabe uti: "Garuka." Igiga Imana igaruka ku buzima bwawe. Ijambo ry'Imana ryarangiye muri wowe, ijambo ry'Imana ryashize muri wowe, nta jambo ry'Imana kikuyobora. Dawidi yaranditse, yavuze ngo: "Nabika ijambo ry'Imana mu mutima wanjye kugira ngo nayicumuraho." None ijambo ry'Imana muri we ryarashize, niyo mpamvu utangiye gucumura ku Mana. Ijambo ry'Imana ryakuyoboraga ryaragiye, ryabaye igume ku buzima bwawe, ryabaye igume muri wowe. Mwuka Wera yakuyoboraga yarigendeye. Ariko muri iki gitondo emerera Imana, muri iki gitondo onyemerera Uwiteka, muri iki gitondo nyemera wongere kandi uhamagare ijuru, ijuru rize ribane nawe, ijuru rize rikora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe. Emerera ijuru, emerera Imana yohereze Mwuka Wera yongere agaruke ku buzima bwawe. Reka kurindira, reka gusubira inyuma, reka gutakaza ibyiringiro, reka gutakaza kwizera, kuko Imana ifite umugambi mwiza wo kukugira neza. Inginga Mwuka Wera, umubwira ati: "Mwuka Wera, nacumuye ku Mana, nacumuye ku Mana, nacumuye ku Mana." Inginga Mwuka Wera, umubwira ati: "Rwose nagucumuyeho, none byatumye wigendera, naraguye, nasubira inyuma. Ariko muri iki gitondo ndakwemereye, muri iki gitondo ndakwinginze, muri iki gitondo ongera unyemerere uzubane nanjye." Inginga Mwuka Wera yongera asabane nawe. Inginga Mwuka Wera yongera agukomeze. Inginga Mwuka Wera yongera aganze umutima wawe. Inginga Mwuka Wera yongere kandi aganze umutima wawe kandi akongera imbaraga, ijambo ry'Imana ribe muri wowe rigwiriye. Ndagira ngo dufate umwanya wo gusenga Imana, ariko nawe ubwawe wiginga Imana, ariko nawe utegereze Imana, ariko nawe urindire Imana, ariko kandi nimba ari ikintu Imana yakubwiye, ongera kandi utegereze Imana, uyirinde ufite kwizera ko kuza ko bizaza, ntabwo bizigera biheba. Ntuzigera kandi uheba iby'Imana. Isezerano ry'Imana ntabwo uzigera uriheba. Isezerano ry'Imana ntabwo rizigera ritinda cyangwa se ngo rinanirwe kuza, rinanirwe gusohora. Nubwo ryatinda, nubwo wabona ko ritinze, nubwo wabona ko riheze, nubwo wabona bifite ikibazo, nubwo wabona harimo ikibazo, nubwo wabona ibintu bikomeye, nubwo wabona harimo intambara, nubwo wabona harimo ibigeragezo, nubwo amakuba yaba menshi, nubwo ibibazo byakwiyongera, nubwo ibibazo byaza bikisukiranya, ukabona kabisa birakugoye, birakuremereye, bikubereho ikibazo ku buzima bwa ukabona muri wowe. Muri we biratinze, ukabona nta nubwo bizigera bisohora. Birashoboka kabisa. Hari igihe uhura n'ikibazo ukabona rwose birarangiye. Harimo n'abantu bahita batangira kubwira Imana ati: "Tuguhaye uburenganzira," ati: "Rwose turakubohoye, turakubohoye, uzabireke," ati: "Ibi ngibi ntabwo bizaza." Ariko najya nkubwire yuko iby'Imana yavuze ku buzima bwawe bizaza. Nta kintu na kimwe kizabibuza kuza, nta kintu na kimwe kizabitinza, nta kintu na kimwe kizabihagarika kuza. Bizaza nubwo wabona bikomeye, nubwo wabona nta nzira, ariko Imana igufitiye inzira, ariko Imana igufitiye uburyo, ariko Imana igufitiye umugambi mwiza. Ikintu usabwa ni uko wategereza Imana kandi ukayitegereza wihanganye. Ikintu usabwa ni uguca bugufi, ukemerera Imana ikayobora ubuzima bwawe. Mwuka Wera inginga Imana. Ikintu kibabaje ni uko umutsima warangiye, imvumba y'amazi yashize, ariko wowe ukisinzirira, wowe ukiryamira ugatuza, wowe ukabona yuko nta kintu bikikubwiye. Ariko nyemerera muri iki gitondo uvuze induru, utake, utakira Uwiteka, utabaza Imana. Imana ifite umugambi mwiza wo kukugirira neza. Ese ushaka ko tugusengera Imana? Ushaka yuko tugufasha gusenga Imana, Imana ikongera ikaganza umutima wawe, Imana ikongera ikakuzuza Umwuka Wera n'ijambo ryayo? Ndagira ngo dufate umwanya wo gusenga Imana. Mana yera, turagushimiye. Uri Imana nkuru, uri Imana nzima, uri Imana mva gusenga, uri Imana itinda kurakara, kwihutira kubabarira. Dusengeye uyu muntu wacitse intege, wasubiye inyuma, uyu muntu ngo yabonye ko isezerano ryawe wamusezeranyije ritinze kandi ritazanasohora, acika intege, asubira inyuma. Umutsima urarangiye, ijambo ry'Imana rirashira, Umwuka Wera arigendera, ariko yumvise ijambo ryawe, yumva yacitse intege, asubiye inyuma. None yongera kugarutseho, yongera agarutse imbere yawe, yongera arakwifuje kugira ngo ujye umuyobore. Muyobore, Mwami Yesu, mwuzuje ijambo ryawe, mwuzuze Umwuka Wera. Imbaraga z'Isumba byose mube bugufi, kandi imbaraga zawe zikora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwe. Turagushimiye kumvishe gusenga, kandi turagushimiye ko ubabariye kandi wongeye kumwongera ibihe byiza mu mutima we. Uhimbazwe. Gusenya igihugu cy'u Rwanda, kugiha amahoro, komeze kucyuzuzamo imbaraga zawe zikomeye kandi ugihagararemo. Uwiteka, turagushimiye nutanga amahoro mu mitima yacu, kandi turagushimiye kumvishe gusenga kwacu. Ni mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibakomeze, Imana ibagirire neza. Reka tugusabe wowe duteranye aribwo bwa mbere kugira ngo ukande subscribe niba utarayikanda, ukande like na comment, ndetse ubisharinge ku bandi kugira ngo babone ibiganiro byacu kandi babone ijambo ry'Imana ribagereho ku gihe, kandi bakomeze gufashwa nabyo, bibashe gukora imirimo n'ibitangaza mu buzima bwabo. Turagushimiye rero, Imana ibahe umugisha. Ni mu izina rya Yesu, amen. Shalom, shalom, shalom.